Abasoje mwe mukomeje gukurikira ibiganiro bya TVT n'umwanya w'amakuru ku buryo burambuye makuru tugiye guhera hano mu Rwanda n'amakuru mugiye kugezweho nangi kubw'Imana Fedaste. Kuri uyu wa mbere Perezida Paul Kagame yakiriye mugenzi we wa Guinea-Bissau Umaro Sissoco Embalo waje mu Rwanda mu ruzinduko rw'iminsi itatu impande zombi kandi zanasinyanye amasezerano ku bufatanye mu by'ubukungu uburezi ubucuruzi ubukerarugendo. Perezida Kagame kandi nawe na Umaro Sissoco Embalo baherukaga guhura muri Gashyantare aho bombi bari bitabiriye umuhango wo guta stade Abdoulaye Wade iri mu mujyi wa Dakar. Perezida Umaro Sissoco Embalo agiriye uruzinduko mu Rwanda nyuma y'iminsi mike yugarijwe n'ibibazo by'umutekano muke byatumye muri Gashyantare haburizwamo igikorwa cyo gushaka kumuhirika ku butegetsi. Tujye mu makuru avugwa ku ifungurwa ry'imipaka ho mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere, aribwo byari biteganyijwe ko imipaka yose yo ku butaka ifungurwa nk'uko inama iheruka ya ministere yabyemeje. Mugenzi wayo Ndahayo Emmanuel rero yageze ku mupaka wa Gatuna uhuza Ubugande n'u Rwanda maze atubwira mwuka wa ruriyo. Kubera iki icyo gipimo cyashyizwe ku mipaka yinjira mu Bugande gusa? Umupaka wa Rusumo ntabiriye, umupaka winjira iyo Kongo ntabiriye. Yewe numvaga niba hari ibitarakemuka nibafunge bafungure, bumva ibyo bakemura byose babikuye mu nzira. Abaturage baturiye umupaka wa Gatuna mu kagari ka Rwankonje umurenge wa Cyumba mu karere ka Gicumbi bavuga ko bazindutse bajya ku mupaka bizeye kwambuka nk'uko babyumvise mu itangazo ry'ibyemezo by'inama y'abaministre. Gusa batangazwa no kugera kuri uyu mupaka ku ruhande rw'u Rwanda bagasaba kwerekana ko bipimishije igipimo cya COVID-19 cya PCR, bityo bagasanga ngo ari amananiza bashyizweho kuko iki gipimo gihenze. Bakavuga ko yaba ari nayo ntandaro y'urujya n'uruza ruke kuri uyu mupaka. Ntabwo wakwambuka udafite igipapuro cy'ibihumbi 30 ni menshi, ntabwo igihe twicaye tutakora wakurahe. Nk'ubu ngubu ngiye mu kanya ndamanutse barambwira ngo ugiye, ndavuga ati ngewe narinjiye gutembera kureba n'ukuntu bimeze. Ati yo nimba ufite PCR y'ibihumbi 30 genda wawuteze wambuka nta kibazo. Kwambuka biremewe aho kuba ikibazo n'amananiza y'ayo mafaranga nyine bashyizeho. Turi kubona harimo ibintu by'amananiza nk'umuntu wakagombye kuba yajya kugura nk'agasabune hakurya, umuntu wakabaye kuba yajya kugura nk'agasukari ugasanga ari kwishyura ibihumbi 30 bya PCR. Hanze ko tuwambuka ngo ni ibihumbi 30. Nge narinzi ko iki gipimo cya ni PCR narinzi ko ari icy'abajya mu ndege, ntabwo narinzi ko ku mupaka bikunda. Kongera ukibaza ngo ni ukubera iki icyo gipimo cyashyizwe ku mipaka yinjira mu Bugande gusa? Umupaka wa Rusumo ntabiriye, umupaka winjira iyo Kongo ntabiriye. Nifuza bapunguze bashyire kuri 5, wenda tuwambuke twayashaka tukayabona pe. Twanezerwa cyane byatare. Twanezerwa, imirire yagabanyuka, tukahahirana, tukahaha. Nk'umunyu, isukari yarahenze, gahunga byose. Nubwo hari benshi bashaka kwambuka uyu mupaka ngo bajye guhaha mu gihugu gituranye cya Uganda, nyamara bikarangira batambutse kubera igipimo cya COVID-19 kizwi nka PCR. Ku rundi ruhande hari Abanyarwanda bamaze igihe bari mu gihugu cya Uganda bishimiye kugaruka mu Rwanda, ndetse babwiye umunyamakuru uko ibijyanye n'igipimo cya COVID-19 byari bimeze ku ruhande rwa Uganda. Narenze kuri immigration y'u Rwanda ya Uganda, nta COVID test bankoreye, ariko babanje kubimbwiraho barambwira ngo hari amafaranga ugomba kwishyura ya COVID test imitwaro 10. Ndavuga ngo nayo mfite, barambwira nicare hariya ndarindira nk'iminota 30, barambwira ngo ningende. Yego bantumiye kubona. Kubyumva twebwe gufungura umupaka birumvikana ni ikintu cyari cyiza cyane kuri twebwe nk'Abanyarwanda twabaga mu gihugu cya Uganda. Twari yonyine, ndabizi ko hari benshi bifuzaga gutaha nkanjye, naraho mbyifuza. Akaba ariyo mpamvu rero twumvise ngo bazafungura umupaka. Njye nabibonye kuri telefone, nabonye mesaje bampaye inama, banyereka inama y'abaminisitiri ibyo yavuze, imyanzuro yafashe. Njye nkimara kuyibona nahise mfata imodoka. Ubwo imodoka itwara abagenzi ya mbere yageraga ku mupaka wa Gatuna iturutse i Kigali byari mu masaha ya 5.
buri mugenzi yagombaga kuva mu modoka akerekana ko yipimishije igipimo cya PCR ndetse abatagifite bagasabwa kwishyura amafaranga y'u Rwanda 30,000 kugira ngo bakorerwe iki gipimo. Aba bumvikanaga bagaragaza ko bidakwiye kubaka iki gipimo mu gihe batabisobanuriwe bakiri i Kigali. Ni ukuvuga ngo ubwo bafite amafaranga ya PCR ntabwo twabasubiza i Kigali kandi mwaje nyine mutabizi, ariko ufite amafaranga ya PCR turamupimira hano. Ubundi serivisi ugomba guturuka ahantu uturutse, ugomba kuza waripimishije kugira ngo nyine ugendane n'abantu bizi ko uri muri Kigali. Nizera Igipimo cya COVID-19 cya PCR kishyurwa amafaranga y'u Rwanda 30,000 ku munyarwanda n'47,200 ku munyamahanga. Ibintu abaturage bagaragaza ko ari amananiza kuko aya mafaranga ari menshi, mu gihe kandi ngo batari banasobanuriwe mbere ko baza kubisabwa. Emmanuel Ndahayo, TV10, mu karere ka Gicumbi. Iki gipimo rero cyo kwipimisha COVID-19 guverinoma y'u Rwanda ibisobanura ko bisabwa n'uruhande rw'Ubugande, kuko n'itangazo ry'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri risobanura ko kwambuka bisaba kuba warikingije byuzuye gusa ngo naho gupimwa ngo keretse bibaye ngombwa. Ibi kandi minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ni Gatabazi Jean Marie Vianne yabigarutseho mu kiganiro yagiranye na televiziyo y'igihugu. Murakoze cyane. Kubijyanye na icyambere no kubanza kuvuga yuko icyemezo cyafashwe cyo gufungura imipaka nyuma y'igihe byari bimaze kubera COVID-19 cyafashwe na Leta y'u Rwanda. Icyemezo kimaze gufatwa na Leta y'u Rwanda ni ukuvuga ngo abaturage baba bemerewe kuba basohoka mu gihugu bakajya muri ibyo bihugu duturanye. Ariko icyemezo cya Leta y'u Rwanda kigomba kujyanirana n'uko no muri ibyo bihugu nabo bafite ibyo basaba. Twebwe abanyarwanda tubemereye kuba basohoka mu gihugu ku mpamvu zinyuranye, ari z'ubucuruzi, ari zo gusura, ari zo no guhererekanya ibindi n'ibindi bishoboka. Rero ubwo mu Rwanda usohotse ku mupaka w'ubutaka, icyo tumusaba ni ukuba akingiye byuzuye, afite inkingo 3, waba utarageza igihe cyo kubona urukingo rwa 3 ukaba nabwo wakwemererwa icyo gihe ufite ebyiri. Ikindi ni uko bafite ibyangombwa bisabwa kwambuka umupaka. Yego. Hari abasabwa pasiporo, hari abasabwa indangamuntu, hari n'abasabwa izo jeto. Ibijyanye na jeto byo ari ku mupaka wacu na Uganda, ari ku mupaka wacu na Congo aho bikoreshwa. Jeto ubundi ni ibintu byumvikanwaho. Ni ukuvuga ngo umuntu azanye agapapuro gasanzwe kabaza kumvikanwaho hagati y'inzego z'abinjira n'abasohoka. Kubera ko ako gapapuro kameze gutyo, ntabwo kaba gafite umutekano w'indi 100%, ntabwo kameze nka pasiporo ushobora kureba mu buryo bwa elegitoronike. Iyo bemereje gukoresha jeto rero bisaba ko ibihugu byose biba bibyumvikana. Ibyo ngibyo bigomba kuganirwaho n'inzego zibishinzwe. Ku ruhande rwa Congo tumaze igihe tubisaba, ariko ubu ngubu baracyakoresha pasiporo, rese pasa na visa na pasiporo. Ariko twari twarasabye no mu rugendo twakoze mu gihe cyashize, twari twasabye ku ruhande rwa Congo ko bazemera ko izo sepas izo jeto ziba zo zikoreshwa ko n'iz'abaturage benshi bambuka buri munsi. Hano ushobora kwambuka 3 ku munsi, rero ntabwo yajya gusaba viza buri munsi uko agiye kwambuka. Tukumva rero abaturage babyumva muri ubwo buryo. Ikindi najya mvugaho ni uko abaturage bo ku ruhande rw'u Burundi nanone biterwa n'igihugu cy'u Burundi nacyo ubwo twabisabye ko abaturage bashobora kwambuka ari Tanzania, ari Burundi, ari Uganda, nabo bagomba kugira icyo twakwita nka reciprocity. Ni ukuvuga ngo nabo baba bafite gahunda bafashe ku bijyanye n'urujya n'uruza. Ibyo rero bari gusabwa nk'igatuna cyanika nibyo bari gusabwa, arabisabwa na Uganda. Ibi bya PCR na PCR isabwa mu ruhande rwa Uganda, basaba PCR ku baturage badaturanye n'umupaka. Abaturanye n'umupaka bagasabwa rapid test, hanyuma bakaba banasabwa kuba bafite inkingo 2 ku ruhande rwa Uganda. Ariko twebwe ugiye kugira tumusaba inkingo 3 kuko izo ziba zipimwa byuzuye, yaba ataragize rwa 3 ataragize igihe cyabyo akaba agenda afite inkingo 2. Ariko nanone hakaza n'ibindi bijyanye n'ubucuruzi. Ubucuruzi nabwo kujya mu mujyi kuvana ibintu mu mahanga agomba kuba aca mu nzego zitanga lisansi d'importation, ni impapuro usabwa kujya mu mujyi kuvana ibintu mu mahanga, ndetse no kwakira ibicuruzwa biva mu mahanga byinjira ku mupaka wacu
bikazajya bigomba kugenzurwa n'abashinzwe iby'ubuziranenge kugira ngo byambuke byijuje ubuziranenge none ubize mu gihugu bidafite icyo byabangamira ku buzima bw'abaturage ibyo byose rero ni ibintu bigenda bikorwa hanyuma twebwe ku Rwanda rwacu ministre araza kubisobanura bijyanye na dispositions z'ubuzima zibigomba gusabwa abantu binjira mu gihugu cyacu urujya n'uruza rero rwakomoreye ku mipaka ihuza u Rwanda n'abaturanyi Kampala Kigali Kampala ni nyabagendwa maginga ya ibyo ni nako bimeze ku mupaka wa Rubavuguma gusa ariko ku ruhande rwa Kigali Bujumbura ho siko byagenze David nzabona impa bibyaba byatewe n'iki mu gitondo cyo kuri wa mbere urujya n'uruza rwakomoreye ku mipaka ihuza u Rwanda n'abaturanyi Kigali Kampala ni nyabagendwa ibyo ni nako bimeze kuri Rubavuguma icyakora Kigali Gitega nta kigeze gihinduka bivuze ko imupaka utigeze uhindurwa n'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri iherutse gukomorera inzira zisa n'iyi yerekeze Bujumbura bwana Jean Marie Vianney Gatabazi ministri w'ubutegetsi bw'igihugu yabwiye ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru ko ku ruhande rw'u Rwanda bafunguye ariko ngo bategereje icyemezo cy'u Burundi abaturage bo ku ruhande rw'u Burundi nanone biterwa n'igihugu cy'u Burundi nacyo ubwo twabisabye ko abaturage bashobora kwambuka ari Tanzania ari Burundi ari Uganda nabo bagomba kugira icyo twakwita nka reciprocity no kuvuga ngo nabo bafite gahunda bafashe kubijyanye n'urujya n'uruza amakuru twabonye ku bayobozi kwa rw'u Burundi nuko bategeje ko nabo afatwa icyemezo ku rwego rwa leta ubwo rero ndi wagifata ko nabo Burundi nabo bakeneye kuza mu gihugu kandi bamubyibuka neza ejo bundi gihe hafungwaga umupaka wa Gatuna mu bijyanye n'ubucuruzi urujya n'uruza rw'imodoka zikoreye ibicuruzwa muziko na Burundi nabo bari babigaragaje mu binyamakuru mu buryo bunyuranye ko nabo bifuza ko mpaka yacu nabo yafungurwa nubwo indi mipaka yafunguye yari yarafunzwe mu bihe bitandukanye kandi ku mpamvu zitandukanye imwe muri yo yakomanyirijwe ku mpamvu zo kwirinda kwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 iyo ni nayo yahise yubahiriza umwanzuro w'inama y'abaminisitiri ariko hakiyongeraho umupaka uhuza u Rwanda na Uganda wafunguwe nyuma y'ibiganiro byari bigamije kuzahura imibanire y'ibihugu byombi ariko umupaka uhuza u Rwanda n'u Burundi nawe umaze imyaka 6 ufunze ku mpamvu za politike ndetse impande zombi zimaze umwaka zitangiye ibiganiro bigamije kubyutsa imibanire y'ibihugu byombi ariko kugeza uyu munsi ntihakirahinduka mu mboni za rubanda zakoreshaga uwo mupaka kimwe mu ngingo nyamukuru zitumye umupaka udafungura nuko Burundi umaze iyo myaka yose vuba ku Rwanda rucumbi cyabagerageje gutembagaza ubutegetsi bwa nyakwigendera Perezida Pierre Nkurunziza wayoboraga icyo gihugu muri 2015 icyakora mu mpera z'ukwezi kwa kabiri 2022 abashinzwe ubutabera ku mpande zombi batangiye ibiganiro kuri iyo ngingo usibye kuva ko ari kizere ko bazagira aho bahuriza ntibigeze bashyira hagaragara ibyavuye mu biganiro bagiranye ibyo bikavuga ko akiri urugendo rurerure mu bigenderanire mu buryo bweruye hagati ya Kigali na Gitega namakuru ya TVT nukomeje gukurikira rayikuyagezweho nangiye kubw'Imana Vedaste mbere yuko dutumikira abadutumye twari turi ku nkuru ivugwa ku ifungurwa ry'umupaka wa Burundi kuko indi mipaka yafungutse ariko ku ruhande rw'u Burundi n'u Rwanda ntabwo umupaka urafungurwa u Rwanda rero rukavuga yuko u Burundi bategereje icyemezo bufata gusa ku ruhande rw'u Burundi ngingo yo gufungura mupaka uhuza u Rwanda n'u Burundi ngo ntibarayigera icyo bayifataho umwanzuro nkuko Albert Shingiro ministre w'ububanyi n'amahanga yabibwiye ijwi rya Amerika cyo mumenya nuko igihugu cyose gifite ingene cyitunganya icyo gihugu kibanyi cyafashe ingingo zo kugurura ni byiza mugabo na twebwe ku ruhande rwacu umunsi twafashe ingingo yo kugurura tuzoyinamenyesha mugabamenyesha amakuru hamwe n'abarundi kugira babimenye mugabo gushika kuri amasaha iyo ngingo ntirafatwa mugabo uko mubizi turiko tugerageza kuvugana n'icyo gihugu cy'u Rwanda kugira ngo ibigendanire yatosekaye kuva 2015 ishobore kunaguka igende neza kuko mu bizi igihugu kibanyi nta wucitorera ni ukuvuga umuntu atitorera umubyeyi kizokwamaho kuko rero turakorana kugira turabe ko imigendanire yose igenda neza muri icyo gihe rero twibaza yuko ibi biganiro dufitaniye n'u Rwanda biko bigenda neza biteye kure mugabo nababwira ko bitarahera urundu n'ibyahera rero mu minsi imbere tuzobibamenyesha hanyuma no mu gihe igihugu cyafashe imihigo yo kugurura imipaka naho nyine tuzobibamenyesha ubona Robert Shingiro ministre w'ububanyi n'amahanga w'u Burundi tujye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kayonza hari abaturage bavuga ko bakwiye gukurwa mu burunga bangabo
ku butaka batuyeho bahawe na leta cyangwa se bakaba babufite mu buryo bw'izungura bwahariwe rero ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu mirenge ikorerwamo ubucukuzi ya Rwinkwavu na Murama. Abaturage rero bavuga ko batumva impamvu batemerewe kugira icyo bakoreraho mu gihe leta yo hari nubwo ibutuzaho abaturage batishoboye. Emmanuel Nkangura, ibi byaba rukuri. Yohana Ngabitsinze yavutse mu mwaka w'1972 asanga isari umukozi mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro avuka mu murenge wa Rwinkwavu, aho yitaga gakondo yo kugeza ubu siko bimeze kuko yabwiwe ko ubutaka ari ari ubwagenewe ubucukuzi. Avuga ko nta kintu ashobora kubukorera akibaza impamvu yabyo mu gihe inzego ari ubwo zituza batishoboye. Ati abaje basanga abandi mu mitungo yabo nibo babashije gusaranga. Nyuma yaho rero abari bari muri ayo mazu ya sosiyete bazezwa ko bazubakirwa kugeza na n'ubu nta handi. Ni ukuvuga ngo sinshobora no kuvugurura inzu hari ikimpindutse, ni ukuvuga ngo sinakubaka n'igikoni cyagutse ku buryo nabona naho nshyira n'amatungo. Hari imiryango 96 ubwo ni ukuvuga ngo ndabara inzu zimaze gutuzwamo. Yohana nubwo agaragaza ibi, Ismail rurangirwa ibi byose byatangiye areba wasanga ipfundo ryo gukurura umugozi kwa kampani n'abaturage kwaratewe n'uko none rero ikibazo ahantu kiri nyine basanga n'aba barimo kuvuga ubu ari nk'abuzukuru cyangwa abana babo nyir'ubwite bakoraga badahari, ugasanga umuntu ashenye ya nzu ahita atangira kubakayo cyangwa se kubera ko yari muri ako kazu ari umukozi wa kampani agatangira guhingaho, nyuma uko ubuyobozi bugenda busimburana bagatangira kuhita he akahinga kandi ataraye. Abantu bagiye biyimura agakuraho inzu ya leta agashyira hiye akavasaho yarari akigira hafi yaho agatangira kuhita. Momedogo detandukanye babamo ubona hacukorwa ari mu gikari cy'inzu za bamwe, iki kikaba ari ikibazo gihangayikishije abaturage nk'uko babivuga. Urwego rw'umuvunyi narwo rwavuze ko urwego rumwe rutabasha gufata umwanzuro kuri iyi ngingo nk'uko Madame Nirere Madeleine umuvunyi mukuru abivuga ku murongo iki kibazo cyabwa ati rero gisaba ko inzego zose zikijyamo, ni ukuvuga ari ikigo cy'ubutaka, ari akarere, ari intara, ari inzego z'umutekano, kuko mu by'ukuri ni ikibazo navuga kireba inzego zose. Umurongo gihabwa ni uko inzego zose zigomba kumanuka zikaza muri iki kibazo, hakarebwa inkomoko ya buri butaka butuweho cyangwa amazu arimo, hanyuma hagafata umwanzuro hakurikijwe buri cyiciro. Nimba ari umuntu waguze, nimba ari umuntu wahawemo umudugudu, nimba wahawemo wazunguye, ibyo byose nibyo tugomba kureba nk'inzego tube dufatanyije tukareba buri cyiciro kirimo, hama agafata umwanzuro hagendewe kuri ku makuru azaba yabonetse. Numva rero mu gihe kitarambiranye kuko bigaragara ko hari amakimbiranye hagati ya kampani ikoreramo n'abaturage batuyemo, abaturage bava ko ari ubwabo na kampani nayo ikava ko ari ubwabo, aya makimbirane agomba gukemurwa vuba. Niyo mpamvu ubona ko inzego zaba iz'intara yabana Minaloc kukizamo kugira ngo gikemure. Batoye koreye gitari zisaga 8,000 binashoboka ko zirenga, bamwe n'abuzukuru abandi n'abuzukuruza babahoze ari abakozi mu bucukuzi bwatangiye mu 1924, abandi ni abatujwe na leta bahungutse akabamo nabo bakiwe mu gihe cya vuba batishoboye. Ubutaka barabwita ubwabo ariko na kampani ikabwita ubwayo. Ingingo abaturage bashingiraho basaba ko leta yabishyira mu kuboko kuko ingaruka zatangiye kubagaragaraho nk'uko babivuga. Ngende Emmanuel Nkangura, iyi ni TV 10 mu burasirazuba bw'u Rwanda. Tuve mu burasirazuba bw'u Rwanda tugaruke mu mujyi wa Kigali, aho hari abasaba ko ibirahuri byo kuri moto bimaze imyaka isaga 2 bikuweho byasubizwaho nk'uko ibindi bikorwa bitandukanye bigenda bikomorerwa. Impuzamashyirahamwe z'abamotari bavuga ko bakwiye ko harebwa niba koko cyasubizwaho. Olivier Tisenga, ubundi inzego bireba zirumva ubusabe bw'abaturage n'abamotari. Imyaka 2 iraboraho iminsi 10 abamotari basabwe gukuraho ibirahuri ku ngofero z'abagenzi zizwi nka kasike, reka bari ibwirizwa bahawe n'ikigo ngenzuramikorere RURA mu rwego rwo kurwanya iherekanya rya COVID-19. Kuri ubu bamwe mu bagenzi n'abamotari biganje mu mujyi wa Kigali basaba ko ibirahuri bya moto byakomorerwa nabyo bigasubizwaho ngo nk'uko ibindi bikorwa bigenda bikomorerwa.
kirakirahure kirakenewe cyane. Eh bazabitekerezaho rwose kirakirahure nibabona ari ngombwa bagisubizo kuko abagenzi barabangamirwa. Oya kirakenewe kuko iri kugenda. Nyabyaha areke. Umuyagura kwica cyane uko kagera wanarize. Bitewe n'ahantu giye. Yego, nabyo bazabitekerezeho. Misenyi igende bajya mu maso cyase n'umuyaga. Ugasanga nk'umuntu muri bukorane nk'urugendo rurerure atinye nko kugutega kubera nta kirahure kiriho kuri kasi. Rero muri uyu mujyi wa Kigali amamodoka atwara imicanga aca mu mihanda yose yariyo yose usibye no muhanda wa Kakiru Minagiri niyo muhanda utajya ucamo amakamyo. Ahandi hose abacamo amakamyo batwaye imicanga batwaye iki ariko ugasanga ya micanga iri kugenda itokoza umukiri utwaye mu mugongo. Gapfunga munwa nacyo kazagumeho kuko tukomeze kwirinda. Fashe ingamba dukomeze izo ngamba zikomeze zifatwe ariko kirakiro gisubiyeho rwose urumva niyo yifashe urugendo rwakure yakubongamira ugera amarira yaje mu maso. Ngarambe Daniel umuyobozi w'impuzamashyirahamwe y'abamotari avuga ko bikwiye ko Minisiteri y'ubuzima igenzura ikareba koko niba igihe kitageze ngo iki kirahure gisubizweho ngo kuko gifasha byinshi. Urumva cyavuye kubera impamvu yo kurwanya COVID kandi COVID ntabwo bari badutangariza ko yahagaze ariko wenda icyarebwaho nyine ubwo muri ubwo buvugizi namwe nk'itangazamakuru ni ukureba ngo ese kuko aho COVID igeze gisubiyeho hari icyo byatwara. Ariko ikirahure kuba gikenewe kuri moto kirakenewe kuko kirarinda uriya muyaga. Minisiteri y'ubuzima niyo yabireba ikabimenya ikamenya ngo iki kirahure kiramutse kivuyeho cyangwa se gisubiyeho ntacyo byadutwara. Nk'uko rero babivuze namwe kandi bakaba babibabwiye ngira ngo n'inzego ubuzi byumva zabyumvise. Ubwo noneho natwe turagumya tubivuge ubwo wenda mu gihe bazongera gusuzuma aho COVID igeze cyangwa se mu byemezo bifatwa biba byatangwa nk'uburenganzira n'inzego zibishinzwe cyangwa zibifite ububasha ahubwo abafashe izo ngamba nibo bongera kongera gufata ingamba bakavuga ngo gisubireho. Ikigo ngenzuramikorero cyatanze ibwirizwa ryo gukuraho iki kirahure ntacyo kiratangaza dore ko twagerageje kubabaza ariko bakaba bataradusubiza. Gusa hagati aho mu kiganiro cyihariye umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera aheruka kujyana na Radio TV 10 yacaga amarenga ko iki kirahure gishobora gusubizwaho ariko agasaba abaturage kutadohoka mu kwirinda ikwirakwizwa rya COVID-19 nk'uko n'izindi serivisi zari zarafunze zirimo gufungura. Ntekereza ko ntako atagira iherezo nibyo nibyo nazira kasike cyangwa se birabiraho byazo bizagarukaho nibihangane uko bakomeza kwirinda coronavirusi n'ubu byemezo bifatwa niko bibashishikariza kandi bikanavuga ko bagomba kubyubahiriza nibubahirize no kuba kirakirahure kitariho nibubahirize no kugendana umuti usukura intoki nibubahiriza abajya kuri izo moto kugendana agatambaro gapfuka mu mutwe nabyubahiriza mpaka igihe amabwiriza cyangwa se ibindi byemezo bizabisubirizaho. Iri bwirizwa ryo gukuraho ikirahure cya kasike kuri moto ryashyizweho tariki ya 17/2020 rishyirwaho n'ikigo ngenzuramikorere RURA riza riherekejwe kandi n'izindi ngamba zirimo gusaba umugenzi kwambara igitambaro imbere ya kasike mu gihe agiye kuri moto, gusukura intoki no gutera umuti muri kasike hifashishijwe umuti wabugenewe. Kuri ubu abaturage bahabwa amabwiriza yo kwirinda mu gihe umuntu agiye kuri moto asa n'umvikanye ngo bityo ko akwiye kuregwa uburyo hasubizwa ibirahure mu rwego rwo kwirinda n'izindi ndwara zaterwa n'umuyaga kuri moto. Tuve mu mujyi wa Kigali tujye mu karere ka Rubavu aho bakora umwuga wo gutwara abantu n'ibintu ku magare bazwi nk'abanyonzi bibaza impamvu aba bazabahoza rero uzabahoza amarira ndetse n'impimba baterwa no gukora akazi ko kunyonga ariko ntibagire icyo bageraho. Ese igituma bakora aka kazi ariko ntibagire icyo bageraho ni ikihe? Danton Gasigo. Abarayamaze dukoreraga ubusa niba dukorera koperative gusumva moto ngo igare barishyize muri biro ngo yishyure ibihumbi 30 wayakuraye ni moto si na moto ntabwo bivugira ko ifaranga ryose babonye baba babiri ibyuya yewe ngo bitangana n'agaciro k'igihembo bahabwa. Ku munsi ngo ushobora gukorera amafaranga menshi akoreye inote y'ibihumbi 200 ariko kandi mu magambo aka kayagaragaza intimba n'agahinda aba bagabo bavuga ko na duke bakoreye bagomba kudusangira n'abayobozi b'amakoperative yabo byaba ku neza cyangwa ku ngufu. Niba barayamaze dukoreraga ubusa niba dukorera koperative gusumva moto ngo igare barishyize muri biro ngo yishyure ibihumbi 30 wayakuraye ni moto si na moto ubwayo niyo yagiye muri koperative ntabwo yakwishyura amafaranga angana kuriya. Nonese umuntu araguca ibihumbi 500 urakorera igihumbi hano mu muhanda abazikura yakura hehe? Amande ni sengisa kwari tuyazi kari 500 bakaguha gitansi none ubungubu bari kugufata bakaba bagukozaho gusa bikabihagije amakiya ni note ya 5 pe
abanyonzi bavuga ko kuva batangira gukorera mu makoperative nta cyiza babibonyemo kuko ngo aho kubateza imbere bamwe ngo ubuzima bwabo bwarushijeho gusubira inyuma bitewe no gucibwa imisanzu y'umurengera itajyanye n'ubushobozi bwabo hakikubita amande ya hato na hato ibintu ngo bituma birirwa babiri cyuya bashakira imiryango yabo ubuzima ariko akenshi ngo bagataha amara masa nyamara bakoreye amafaranga babifuza ko aya makoperative yavanwaho cyangwa gakorwamo impinduka nk'uko biherutse gukorwa mu bamotari n'amakoperative menshi nituyashaka dushaka kugira ngo niba ari koperative imwe duhurizemo twese niba dufite ikibazo badufashe kandi bafashe abanyamuryango byo kuvuza n'amakoperative menshi atagira umumaro ntayo dushaka oya ayo dutanga naga tugarukira bayite ntago tuzi ibikorwa koresha na nyunga atubyarira inyungu nayo ubwo rero ayo mafaranga ntago tuba tuzi irengero ryayo kandi koperative ni ikintu n'ahantu abantu bagomba guhurira bakagira n'ikintu bageraho ujye ujya muri koperative ukishyura biriya 2025 wamara kwishyura 2025 ukagira wabazwa 1000 cya buri kwezi uribaza ya mafaranga yo gamaze kuba 50,000 cyangwa se 20 ayo mafaranga gajya he se gatumarira iki ko ayo ngayo bakubwira ngo ni 1000 cy'umusanzu yufashwe none bakagufata ari nacyo ufite ubwo igare bararibika bamara kuribika ukazaza hashije icyumweru wabonye 1000 cyangwa uvuye kukiguza waba ufite agatelefone n'agatelefone nibatinya kugafata n'agatelefone baragafata bamara kugafata bakagashyira mu mufuka ukazaza kukagomboza wagwara wakora impanuka nta kintu bagufasha niyo wapfa nta nicyo bakumarira Nurese yo ni koperative nyebake kandi iyo uniye unayishyura nta nikintu bakumarira niyo banayishyura nayo nayo yabo yo kwirira yo musanzu muri koperative ngo ni 2500 ariko nayo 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 kwirira ngo ni umusanzu ngo ni umusanzu gwaheye ko nta nikintu batumariye ko nta nikintu niyo wanarwara nta nikintu bagufashe nta nikintu bagufashe ni paka wirwarize wo nta nikintu waza kuri biro ngo uvuge ngo mfite n'ikibazo niyo umugore wagiye bagiye kubyara nta nikintu bagufashe ubusi koperative yaza abazitumariye iki Professor Harerimana Jean Bosco umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative avuga ko iki kigo kitemera imikorere nk'iyo abanyonzi bagaragaza akanavuga ko hari amategeko hano barangwaho imigirire nk'iyo abanyonzi binubira ariko kandi akanasaba abanyonzi guhagarika gutanga uyu musanzu mu gihe nta musaruro babona iyo misanzu uko aribo bayishyiraho mu nteko rusange zabo kuki batayanga bakayivanyeho niba ntacyo bamariye nta mpamvu n'imwe gukomeza gutanga ikintu kitabafitiye akamaro niba ntanze amafaranga n'amafaranga yagombye kuba afite icyo amariye abo bayobozi bose baryozwa ayo mafaranga y'abanyamuryango bacunze nabi cyangwa bagiye basaba mu bihe bitandukanye nta n'icyo agiye gukora ahubwo agiye kuzuza imifuka yabo aba banyonzi baragaragaza ikibazo cyo gukora inda z'abayobozi b'amakoperative yabo yewe banatakamba ko hagira impinduka zibaho ngo nabo babone umusaruro w'ibyuya byabo inyuma gato yaho bakuru babo batwara abantu kuri moto nabo batereye hejuru basaba impinduka mu kazi kabo ibintu byanakoze ku mutima wa leta y'u Rwanda hakanashyirwaho impinduka zirimo kugabanya byinshi mu byanyunyuzaga imitsi y'umumotari icyarimwe no kugabanya umubare w'amakoperative ni impinduka zongeye kuzana agatwenge ku matama y'abamotari batari bake aho umuntu akaba yakwibaza niba uyu mwera waturutse ibukuru uzakwira hose n'aya marira y'abanyonzi akaba yashyirwaho iherezo D'Antoni Gasigwa TV Ten mu karere ka Rubavu Eka dusubire mu karere k'Iburasirazuba habatuye mudugudu y'ikitegerezo wa Mutenderi mu karere ka Ngoma bavuga ko amazu babamo akomeje kwangizwa n'abantu bataramenya bitwikira mwijima bakaza gukuramo za serere ndetse n'inzugi ese ibi baba biterwa n'iki Emmanuel Nkangura mu ruhano hano bari barestaye hose mu nzu none kuva tuhagira tumaze imyaka 5 nta muriro bari bazi boremwe mu nzu babamo yubatse mu buryo bwa cani ikoresheje umurasire ikaba yanakoresha umuriro usanzwe uva ku muyoboro uko zubakwa byatekerejweho gusa mbabaje nde Joseph umwe mu batuye muri iyi midugudu avuga ko kuba batabasha gucana byateje umwijima uzana abajura kimwe n'abandi baba muri uyu mudugudu wa Mutenderi kuri iyi ngingo bati niyi hano abahatuye benshi n'abasaza badafite imbaraga zo kuba bakora uburinzi noneho wasohokana agatelefone bakagashikuza kubera rero uwo mwijima urumva n'ikibazo dufite
gikomeye amazu yacu aba barayangirije bitewe no kubura umuriro amaserire amaserendere yose bayamazemo mu nzugi urabona izo kunzura rifata rukagwa ugategereza gusaba ubufasha muri leta ntibiri buhita biza ukabona dukeneye umuriro cyane cyane kuko umuriro tuwufite hari abari mu bibina ashobora kwiguranya akavuga atari ku rugi ndusubirisheho twe rero ntago tugaye perezida wa Repubulika turamushimira yarakoze ariko noneho turasaba n'umuriro natwe tugira uko twagerageza muri ibyo bikoresho runaka byangirika tugire uko twabyikoreshereza inzu zose barazisitaye zose urumva tuvuze kandi pawa no kuyageza aha kumazu ubu no bafite nka telefone ugafite ugenda umurika baraga kwita bakakwaka kuko ni mu kizima ntabwo habo ubu ngubu hafi ya twese nta ugikana nuvuga ngo aracyanye ni minoti ngahe bikaba birazimye bitewe no kutagira umuriro baraza serengire bakayikuramo bakayijyana mu nzu abami ifite amatara abiri ku irembo rimwe ry'umurasire n'irindi ry'umuriro wa rega inana rimwe ryaka muri yo imbere mu nzu afitemo televiziyo atajya areba kuko nta muriro kimwe n'izindi muri metero 200 uvuye aho ziri niho hubatse umurenge wa Mutenderi batuyemo aha bwana Matias Ngenda uyobora kuri iyi ngingo ati mu by'ukuri ntabyuzurira umunsi umwe bubakirwa ari hariya macumbi mu bushobozi bw'igihugu cyangwa se bw'akarere hashobora kuboneka sola ariko mu cyifuzo bafite abaturage ntabwo ari kibi mu buvugizi twakoze naho twiteguye yuko nihaboneka ubushobozi ashobora kurugwa amashanyarazi asanzwe ya twita ya rege agahindura ubuzima aba baturage bavuga ko batishimiye guhora bafashwa bakavuga ko baramutse bahawe umuriro bajye babasha kwisanira ibyangijwe dore ko kamera za Radio TV 10 zabonye inzu nyinshi zangiritse inzugi bo bemeza ko zangijwe n'abitwikiraga umwijima bashaka ibyuma byo kugurisha Ngendeye Emmanuel Nkangura iyi ni TV 10 mu burasirazuba bw'u Rwanda Inaha ngaha duhiniye amakuru twari twabateguriye n'amakuru mwagezwagaho nangiye kubw'Imana Vedaste mbashimire kuba mwarimu yakurikiye shimire na ekipe ngari y'abanyamakuru n'abatekinisiye badufashe kugira ngo abagereho ameze neza ushobora no kuyashakira kuri www.radiotv10.rw aho wajya hose haba Twitter Facebook Instagram ndetse na YouTube ukomeze kunogerwa n'ibiganiro TV10 yabateguriye